Disappointments, trials, temptations are not to destroy us if we are on God's side. All of these are for our good. If we are on God's side, all of these are for our good. I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. In His mercy and faithfulness, God often permits those in whom we place confidence to fail us in order that we may learn the folly of trusting in man. Thus said the Lord, cursed be the man that trusts in his fellow and make flesh his arm and whose heart depart from the Lord. I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. Romans chapter 8 verse 28, the Bible says, "And we know that all things work together for good, to them that love God, to them who are the called according to His purpose." I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. I will praise you, I will praise you, Lord, in my good days as well as in my bad ones. Uzibukirwa kuki, uzasiga nk'uruki musozi, igihe utazaba uhari n'ikihe cyuho kizabaho. Niby'ukuri ntuzahoraho, aho uri hahoze abandi, ni nako hazaza abandi, ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Niby'ukuri ntuzahoraho, aho uri hahoze abandi, ni nako hazaza abandi, ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Nuko Doruka arapfa, kuko yari umugisha, abapfakazi bararira, berekana imyenda yajyaga badodera. Niby'ukuri ntuzahoraho, aho uri hahoze abandi, ni nako hazaza abandi, ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Nibyo
Nibyukuri ntuzahoraho, aho uri hahoza abandi, ni nako hazaza abandi. Ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Kuba tugihumeka n'amahirwe twahawe, ngo twubahishe Umuremyi, tubere bagenzi bacu umugisha. Ntabwo uzatura nk'umusozi, umunsi wawe wa nyuma uzagera. Mbese abo uzasiga ku isi bazakwibukira kuki? Nibyukuri ntuzahoraho, aho uri hahoza abandi, ni nako hazaza abandi. Ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Nibyukuri ntuzahoraho, aho uri hahoza abandi, ni nako hazaza abandi. Ahubwo jya wibaza uti nzibukirwa kuki. Ndibuka wa munsi mubi, umunsi ushishana, umunsi uteye ubwoba, urumeza rurandenga. Iyo nkutekerejeho ubu simba nkibukwa, sinzapfa nzarama ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Sinzapfa nzarama ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Nujya ubona uramutse ugakora bukira ukaryama, ntukabifate nk'ibisanzwe, abapfuye ntacyo ubarusha. Ahubwo fatanya nanjye uririmba uti sinzapfa nzarama ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Sinzapfa nzarama ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. God's protection on my life is really amazing. I don't know how He does it, but I see it. The rest of my life, I can confidently say that I survived to serve the Lord and bless the world. May God help me accomplish this mission in Jesus' name. Amen. Sinzapfa nzarama ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze.
Yesu yari umunyambabazi, kuki wowe wihorera kandi uri umwana we? Kuki uheza abanyabyaha kandi we yarabakundaga? Ibyo ubyiga hehe? Kuki uca urubanza uwera ugashinja ibyaha kandi utareba mu mutima? Kuki utagira umutima ukunda uw'Imana? Kuki urukundo rwawe rurobanura ku butoni ubyiga hehe? Kuki usura bamwe abandi ukabareka, wigira kuri nde? Kuki uca urubanza uwera ugashinja ibyaha kandi utareba mu mutima? Kuki utagira umutima ukunda uw'Imana? Inama nkugiriye nimwe, reka kuba uw'idini ahubwo uwa Yesu, kuko we niwe waremye bose, abagufa barebare, abazungu n'abirabura. Ntugacu rubanza uwera, ntugashinja ibyaha kuko utareba mu mutima, ahubwo ujye ugira umutima ukunda uw'Imana. Ntugacu rubanza uwera, ntugashinja ibyaha kuko utareba mu mutima, ahubwo ujye ugira umutima ukunda uw'Imana. Ntugacu rubanza uwera, ntugashinja ibyaha kuko utareba mu mutima, ahubwo ujye ugira umutima ukunda uw'Imana. Ubuzima bwawe bufite agaciro, ntukabufate uko ubonye nicyo gishoro. Ngaho nawe reba iyo warwaye, ntabwo ubona uko ukora akazi, urahangayika. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora,
ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera guhimbaza Imana. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora, ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera guhimbaza Imana. Imirire yawe ifite icyitwaye, nurya neza uzaba muzima, nurya naburware. Imyambarire yawe kwicisha imbeho, bitinde cyangwa bitebuke bizateza indwara. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora, ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera guhimbaza Imana. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora, ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera guhimbaza Imana. Dore inama nziza izatuma uba muzima, ujya urya kugira ngo ubeho, ntukabereho kurya. Akaryoshye ukunda niba gatera indwara, kazibukire kikuyobora, ujya utsinda ipfa ryawe. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora, ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera guhimbaza Imana. Ntugapfe kurya, ntugapfe kunywa, ntugapfe kwambara nta mpamvu, kuko ibyo byose ari byo bigena ubuzima bwawe. Ahubwo waba urya, unywa cyangwa ukora, ikintu cyose muri ubu buzima jya ubikorera